Nizere ko ukomeje kumera neza cyane wowe ukunda Rugaju Rigan Sports. Iyi ni video yibanda ku makuru yo mu Rwanda. Reka nkubwire ko Gasogi na Rayon ari ku munsi w'ejo saa moya z'ijoro kuri Kigali Police Stadium. Ndaje nguhereze ibirimo imbere muri izi kipe. Jean Paul wari umuvugizi wa Rayon Sports yagiye ninde umusimbura muri Rayon gahundi panzite ndabiguha. Hari ibintu muri Kiyovu nandi makuru ari muri APR ekipe yo Gadika yamaze kugera inyarugenge. Amini yahagutse mu Gadishi z'inyarugenge ngiye kuguha byose story uko ziteye. Barava mu Gadishu barandinga Nairobi bavi Nairobi ushobora no kuzana na Rwanda ya cyase na Kenya Airways bagahita baza hano mu Rwanda. Gasogi Kensi aragira ati ngereyo ngomba kuyitera. Kare hari abantu bamamagaye barambwa bati Rayon hari ubwo atsinze Gasogi kenshi rata. Ukuntu kenshi avuga iyi match iyo ubyumva ubugira ngo ni match kipe zinganya ingufu. Jean Paul yageze kumusereza aravuga ngo ngo igare ngo iyo ryitendetse kuri Romorque ngo ntago ngo bituma ngo iryo gare ngo ringanye imbaraga na Romorque nyine byari nko kumusereza. Jean Paul nyine ari umuvugizi ndaza no kumugaruka. You know. Reka mbabwire statistics yari nuko kuva Gasogi yazamuka bakenya na Rayon match 8. Izo match 8 Gasogi yatsinzemo match imwe rukumbi. Faze area sezishize igitego kimwe kubusa cyatsinzwe na Yawa Nenji Malipangu Christian umumediateur kinyi 10 wa Gasogi umuhanga ukina no muri equipe nationale ya Centrafrica. Nahangaha gahunda za la ye nziza kuri Gasogi abanganyije match 6-2 ariko Rayon yatsinze Gasogi match 8. Harimo match imwe sugera yarangije, harimo match yindi mico juste yarangije, ubwo byari kimwe kubusa cyasugera cyari ku nota wa nyuma cya mico juste cyari ku nota 62. Harimo match ishize ejo bundi hariya mu Bugesera retour ya championnat ibitego bibiri bya Onana Kenisa avuga ko bamwibye ya hari n'indi match nabwo Gasogi bayitsinze kimwe kubusa. Muri rusange ni match idakunze kubonekamo ikinyuranyo kinini, biba ari kimwe kubusa, kimwe kimwe cyangwa bibiri kuri kimwe, ari bibiri kuri kimwe bya Rayon Sports. Match 8 winne nye za Rayon, winne imwe ya Gasogi, draw 6. Ninde utsinda undi? Kenisa rero nk'umugabo wankoresheje nzi neza umucuruzi w'umunyabwenge agomba kubashyushya stade mukayuzura akabereka ko bikomeye. Nakunze ijambo rikomeye yavuze muri press conference yavuze Kenisa agira amagambo aremereye kabisa. Ngo Jean Fideli ngo yishimye ibyishimo byanjye mu Bugesera. Ibaza kwishima ibyishimo by'umuntu. Numwe ngo yarabinyibye. Ngo yarabinshikuje. Ngo kubera umusifuzi ngo arabinyibye. Ngo ariko ngo nzishima ibyishimo nagomba kwishima mu Bugesera. Ngo kuri yagiye yazunguza ikoti mu Bugesera. Ngo nibyo nzaba nkorejo. My friend, ni match ikomeye. Yavuga gutya ngo gere ngo Gasogi iroroshye. Gasogi aracyafite Malipango. Gasogi ifite Jumeko. Gasogi ifite abamediateri barimo bakomeye mu Rwanda ba Idrissa. Gasogi ifite umediateri mwiza wo mu Burundi yaguze. Gasogi ifite abakinnyi b'abanyamahanga yaguze tutazi. Gasogi ifite umwe mu batoza amenyeye no champion Alain Kirasa. Inenge wenda mbona muri Gasogi ni defense. Defense ntabwo ikomeye cyane nk'uko yabaga imeze mu myaka yashize. Niko kantu. Batakaza abantu bana Mark. Igatakaza bakazindu ubona ko ntabwo ari saba cyane. Or mu gihe Rayon Sports giye gukina iyi match yishimye nyuma yo gutsinda APR yanganyije n'ikipe ya El Merrekh, iyi kipe ikaba iri mu nkuru nziza yuko Youssef ahari ba Luvumbu barahari ba Ojera ni bazima, yewe umukinnyi witwa Majariwa miliyoni 6.3 cyangwa 600,000 y'amadolari nibyo Rayon yishyuye muri Dofenoir yo muri Congo Kinshasa kugira ngo uyu mukinnyi yemererwe kuba umukinnyi wa Rayon. Uyu mukinnyi wakwibaza ngo kuki Rayon yishyuye miliyoni 6.3 muri Dofenoir kandi yari umukinnyi
wo mu ikipe ya Bomamuru y'i Burundi kukibishiyeho muri Kongo. Umukinnyi witwa Aruna Majariwa ni umukongomani n'umuzayirwa. Abo shampiyona ya Kongo imaze igihe irimo ibibazo itaba cyangwa ikanaba nabi abakinnyi bikabagora. So ni muri ubwo buryo bw'ikipe ya Dauphin ngo nimunize muri Bomamuru. Bamutiza muri Bomamuru y'i Burundi. Niyo bagiye kwishakira ikipe. Yageze i Burundi ajya muri twa Interstar iramwanga ngo ntago ari kuri Revoda. Bomamuru mufashe bitwara neza batwara shampiyona naho rero yamubonye ni nuko u Burundi bwese bumufata bumwa nationalite y'u Burundi nubwo ari umukongomani ati cyana equipe nationale y'u Burundi. Erega naba ba Abedi naba ba Chabarara na nabandi bakinnyi benshi b'abarundi benshi na bakinnyi b'abakongomani ukuntu bigenda sirtu nk'abaturiye mu bice byegereye Burundi bakunze guhita bambaka bagi Burundi nkabo hari nko muri Kongo bagira ibyo nakwita se nabyita nk'amoko nabyita nk'iki nk'ibisekuruza sinzi ko nabyita Abedi bavuga kavuka mu bwoko bwitwa ababembe abo ni abantu batuye mu gice cyaza uvira cyaza bukavu kuzamuka kugira mu misozi miremire y'umurenge ukomeza za minembwe nandi yitwa za karemi za vyura nandi hatuye abo bantu bo muri ubwo bwoko nyine bw'ababembe benshi nko kuva uvira rero uje ibujumbura juste ni urugendo rugufi kurenza kuva ikigari uje ibujumbura uvira juste uje ibujumbura ni hafi cyane ni hafi haregeranye cyane abenshi bo barahava bagahita bigira Burundi kujya gukina nabaca barara bose n'abakongomani nuko rero nyine ubona abakinnyi bava muri Kongo bakagiye Burundi biraborohera kuko barahegereye cyane ni ibintu biba bigenda nyine bivugwa gutyo hanyuma reka mbone uko babwira yuko muri Rayon Sports kandi babonye umutoza mushya n'umutoza wungirije akaba ari umutoza rero uje witwa Mohamed Wade akabaje aje muri ikipe gusimbura Rwaka yagiye muri Rayon Sports y'abagore Rwaka ari umutoza wari wungirije hari ingingo. No hari ingingo agiye Rwaka baramubwiye ati wagumanye na ekipe ukongera amasezerano ako umutoza uzaza tuzamubwira akakungiriza. Umutoza aje ahita avuga ko Rwaka muvangira bahita bamushyira muri ekipe y'abagore yariyo. Rwaka nuko abantu nibuka twaganira Nyamirambo ntari bivuga amazina. Bambwiye bati Rwaka koze ikosa ko yari kumwe na hari ingingo ko hari ingingo atongereye muri Rayon kucya mucire inyuma kongera amasezerano nubwo rese afite contract ati kuvana ingingo yaza mu Rwanda muri zamukura n'ahandi yagiye akorana na Rwaka no muri za police Rwaka yagombaga kurindira hari ingingo nka boss we aho azabona akazi bakajyana none Rwaka asinya muri Rayon bamujyanye mu y'abagore bakimugeza mu y'abagore hari ingingo abasinya muri Sofapaka abayijyaniye n'abandi nyine bari basigaranye nuko nyine byagenze rwakubuyibereye mu yabagore rwaka mu yabagore hasimbuyemo nonde ugiye gukomeza ibintu by'amasomo y'ubutoza umwe mu banaliste b'abahanga cyane nonde kabisa numwe mu banaliste nkunda numwe mu bantu bazo umupira rwaka razatoza Rayon Sports y'abagore mu kiciro cya mbere nuko biteye hanyuma murabizi ko mugadamu ari muri Rayon Sports ubu ngubu yamaze kwagera kabisa ubwo nawe dutegereje kumureba wenda kuri gasogi uko azaba yitwa bikiraho ariko Jean Paul umuvugizi wa Rayon Sports yamaze kujya muri Canada ako mujye mwumva ukuntu kurongora ari byiza Jean Paul umunsi yakoze umurenge kwa kundi baba bicaye muri sare nyuma ya saa sita bagiye kumanika kabisa ikiganza barahira bagiye gusezerana nk'umurenge mbere y'ubukwe nibwo yabonye email ari muri sare imubwira ko abonye visa imujyana muri Canada yari amaze nk'amezi atandatu abigitaho ewan ashaka ama invitation abantu bamutumira uzaze muri bariko wapi bikanga sinzi ukuntu rero umugisha nyine wo kurongora yari ari mu murenge email biraje imwemera ko agomba kujya gufata abonye visa sha nuko byagenze kabisa Jean Paul aba birakunze nyine burya nakoze ubukwe yaramaze kubona visa twe twari tubize nk'abantu be kuko naramwambariye mu bukwe ni inshuti yanjye
nibyo atambira n'ubundi inshuti ze n'inshuti zanjye nuko byabaga bimeze yigereye rero muri Canada umudamu we witwa Gogo niyo afata umwabonye umwe afana APR ndafana rero n'umwana ufana APR cyane akaba rero uyu mugabo yari umuvugize muri Rayon Sport so nuko biteye rero Jean Paul akaba ashatse umugore bakundanye imyaka yashatse umugore bakundanye imyaka myinshi Gogo kabisa yewe baranagira barana anagira n'umugore buri usenga cyane nyine w'umukristo kuburyo niyo migisha nyine n'umugore baranamusengeye mujye mushaka neza ibintu byo gushaka umugore muhuriye muri Sadewevu na zahehe mu gicuku saa 8 z'ijoro sajya gutera imikasiro niba aruna nafite na visa ahubwo bakugonga utari wagenda mujye mumwitonda ibintu byo gushaka so gupfa kuraruza ibintu byose ubonye urunda aho ngaha Jean Paul yimereye neza hanyuma mumbabarire mvuze night club nubwo mention inzizina batavuga ngo niryo mvuze n'izindi zose n'ahandi murara muhurira mu bicuku mujye mwitonda hanyuma rero icyo nkubwira biravugwa ko mu byifuzo by'abantu benshi bari muri reyo ngo byaba byiza witwa Faustin Mugenzi bita simbigarukaho yaza muri reyo hanyuma akajya gufata inshingano zo gukora kuri Rayon Sport TV noneho uwitwa Ruben Ngabo akaba umuvugizi wa Rayon akanakomezaga akayobora ijyanye n'imbuga nkoranyambaga za Rayon Sport structure biteye gutya ubundi muzi ko uwitwa Delphin bamukuye muri AS Kigali anakora muri equipe nationale bamuzanye muri Rayon Sport kubafasha mu bijyanye na photography no kudesigninga turi atuntu two du flyer mujya mubona ku mugabo nyambaga za Rayon Sport. Noneho Ruben Ngabo abamuzana nk'umuntu uzajya ukoresha izo mbuga nkoranyambaga donc kumenya niki du postinga niki tuda posting. Mu yandi magambo Ngabo ni ubwira Delfengo nkore no flyer. Akayikora Ngabo akayipostinga agashyiraho na caption nyina bira byose. Mu mafoto Delfe ya foto ya Ngabo Ngabo agahitamo ayo bakoresha. Ngabo akanakora kuri Rayon Sport TV. Murabizi ko babijyanye kuri website ya Rayon Sport gutyo. Niho musigaye mubiri byavuye kuri YouTube naho ari. Agakorana n'uwitwa Bob. Niho Ngabo abari kumwe na Bob. Noneho baravuga bati kuko umuntu ufite skills za televiziyo cyane ari Foste. Ndaguye impamvu eshatu. Foste muramuzi kuri Radio DC no amusore wogezaga akazajya arira Messi yatsinze ibitego batwara mondiale. Akikuramo imyenda iyo video yaratrendinze urewe ni Faustin Simbigarukaho wa wogeza yogeza Arsenal yakoza akahunga ku kirango cya Arsenal nuri ya Faustin ubyibushye n'ifuti yange bo minishuti zanje ndavuga ku taro muzi kuko abenshi babanyamupira baramuzi Faustin yabaye mu commentator kuri Radio DC ukomeye azi kogeza none Faustin ubakora kuri televiziyo yitwa Ishusho man n'umwe mu bantu bagira creativity za hatari ibintu akora yaba ari ukujya kuri tele yaba ari ugukora utuntu n'abakinnyi yaba ari utuje agenda kina n'abakinnyi yaba ari utuntu two kubaza ibibazo abafana Faustin ari so creative umuntu bya TV cyane none abantu muri aba bakavuga ati uyu mwana arakemura ibibazo byombi arabanzaze kuri televiziyo ikira kiganiro bakora azanemo creativity kuko yarari kubikora ku ishusho TV noneho mukogeza nabwo bombi n'inshuti zanjye arusha Ngabo yafatanya na Bob mukogeza kuri Rayon Sport TV no Ruben Ngabo byamworohera akaba umuvugizi akazajya akora ibintu azi kurusha ibindi kuganira Rayon Sport Ngabo ari mu bantu batoya nzi bazi Rayon Sport kurusha abandi ku myaka ya 2027 azireyo pe rero mutunze mikro umwana ushobora kuvuga icyongereza neza n'umwana ushobora kuvuga ikinyarwanda neza azireyo azi kuganira umupira azi kwanariza azi gukandisha abantu akanyenyeri mu bwenge akamuvugizi akanona kuri social media urumva bitabiryoshye none kiza bombi nabareyo ngabona Faustin yarahiriye mu nzovu kukicira cyangwa ari gikora kuri Radio DC yanabaye MC wa ejo bundi kuri Rayon Day yari kumwe na Ngabo njewe iyi campaign nabonye Lorenzo ayikonfirimye
kuri Twitter ariko abantu muri iyo twayiganiriye ni igitekerezo cyabayeho numva bacyakiriye neza banavuze ko bazakiza kuri Jean Fidèle ntago byari byakunda ariko bavuze ko bazakimugeza ngo biri kuganirwa kabisa ari nuwambwiye ati rwose biri gutekerezwa ku musimbura wa Jean Paul suko ari inshuti zanjye ariko aba bahungu nkurikije uko mbabona ni bato ni abahanga bakunda Rayon nibikorwa byabo muri parikuru muri media birabagaragariza ko bakorera Rayon neza Jean Fidèle mumubwira bareyo namwe mumbwiye nawe mutwemeranye a promoting ngaba ku buvugizi azane Foster ajye kuri mukogeza no gukora ibiganiro kuri YouTube channel yanjye nje niko mbyumva numva byaba biryoshye cyaba ari byiza iyo Rayon ibyayo nuko bimeze nimanukire muri APR iyitwa Gadit Kayambaye ubururu n'umweru yagomba gukina na APR niko yahagurutse yambaye ubururu n'umweru naho kugira ngo barewe muyikunde bazakina kwa gatandatu ikipe yo muri Somalia ngo yaje hano gushaka uburyo ngo abone tikijyana mu matsinda peri harago ikipe yo muri Somalia mu bantu ba mbere batazamenya umupira vuba aha naho no muri Somalia barimo kibakunda cyane nafite izitaye z'amantu amakosto kuko buri harana ngo umupira sitaye si imyanya yose sabataye ariko ari imyanya sabataye umuzamu ni taye abadefenseri central defender ni taye numero 6 ni taye nabataka sometimes baba bataye nabantu ifite imibiri mito mito barebare kugira ngo ubone umusomari w'umusoro kamutse si benshi cyane umupira kwipima rwose hano APR zabagarika pe nubwo APR yaba yego bamwe bavuga ngo aguze nabi ariko yagorana nabi ntabwo ntabwo Gadit kayishobora reka mujyane mu igura rya APR ho gatoya mbere yuko njya mu igura ryayo APR ejo bundi nyuma yo gutsindwa na Rayon ewa umutoza wa APR na president wa APR nakunze kabisa uburyo ba Felicite umusifuzi Samuel ukunda baramwe ati wasifuye neza twatsinzwe twagaritswe pe ati nta kintu cyo kwiba cyabayemo kuburyo umutoza wa APR amvuga ngo nukomeza gutya kabisa uzagera kuri arumva ibi rero byatumye chairman wa APR mozo APR musha ya Fandel Shari yarabwiye ati dutsinzwe kwa gatandatu ku cyumweru niwo munsi wonyine mufite nka off cyangwa ikiruhuko mwese kuwa mbere mugomba kwa muri muri lokale ishoronye mudasohoka mudasohoka dutegura match ya Gaditka ewana ku buryo imodoka nziza za Vewiti ya Vewiti yagiye gufata Tadeo Rwanga ndetse na Shaibub abantu mwarayibonye muturanye nabo hariya mu midugudu y'abakire hariya za Kinyinya ibajyana ishyorongi bafite n'amabaga yabo bavuga bati turamara icyumweru nuko gahunda zite ya APR serie ya Kanye rushaka kuti kipe byinshi niba ni ya Kanye ewa nirayirwaye bibi nuko bimeze hanyuma ndaza kugaruka kugakuru ka Rayon Sport na Hamis Cedric naje kumenya uko kameze nako hanyuma APR abantu bari baje ngo APR ngo ko yaguzenga kagura abakinnyi ngo bakaba baswanga bagafloppinga byagenze bite reka mbiguhe APR habaye inama hagati y'ubuzi bwa APR bushya n'abayobozi bingabo ubwo birumvikana ni minisita w'ingabo Mariza Munda ni afande CDS afande chairman Mubaraka Muganga nabonye ko nyine amaze guhabwa ino promotion yo kuba CDS ni nabwo nyine inshingano zo muri APR bahise bazaya afande Richard nubwo byari maze giye bivugwa hanyuma baraganira nyine birumvikana n'ubuzi bwa APR bushya ikintu cy'ambere bumvikanye ko nta mukinyi ugomba kurenza ibihumbi 100 by'amadolari nubwo yagiye mu banyamahanga budget yagenaga ko nta mukinyi ugomba kurenza ibihumbi 100 by'amadolari miliyoni 100 z'amanyarwanda icyo ni kimwe cyakabiri abemeranyije ko bari gushaka abakinnyi bafite ama profile asa amazina banyuza ahantu hatandukanye byibura bashoye gukina ha matsinda ariyo mpamvu abakinnyi APR yaguze
ubumvishe muri profile n'abakinyi banini nubwo yabaga taritwaye neza mu gihe gishize wenda aho yaherukaga ariko abaga arakinya amatsinda ni ba Pavel Nzila muzamu wa mbere Congo Brazza ikindi bavuze n'abakinyi bagomba kwakina mu kipe y'ibihugu byabo Pavel Nzila ufatira Congo Brazza muzamu tari mubi uyu mu defanseri Charles Benjeme wagikinya amatsinda ya Confederation kumwe na Coton Sport Degar wabagereza demi-finale ajyana demi-finale ya Confederation ni Shaibubu wakinya amatsinda ari muri Simba ni Tade Luanga wakinya amatsinda ari muri Simba hanyuma ni Apamo Asongo hamaga muri equipe nationale ya Cameroon ni uriya musore Mbaomo hamaga muri equipe nationale ya Nigeria ni Pichu hamagara muri equipe nationale y'u Burundi izo criteria barebaga uzuje zose cyangwa ufite izuzuye ariko condition ntarenze miliyoni 1 kuburyo amakuru asumira ambira ko nta n'umukinnyi hari inkuru nari twari dufite twanakozeho deba tuvuga ko Shaibuba yaguzwe menshi miliyoni 50 miliyoni 80 my friend umuntu yambwiye ko nta mukinnyi apere yaguzwe arengeje miliyoni 55 kuwahenze ari Mbaomo na Shaibuba baguzwe 55 kwabandi bapicu nabandi baje munsi yizo kuko abenshi apere yagiye babona ari nabantu bari gusoza mu equipe ya nkaba bapicu murabizi bari bashoje rero iyi bavuga ko ari proje ngo izagenda yaguka bo baravuze ngo reka dutangire turebe ese ku isoko bimeze bite ese abakinyi beza badufashana abameze bate niyo mpamvu bana bikoze vuba vuba bahita babwira umwe mu bantu bamenyereye ibintu byo kugura abakinyi nuwitwa Musoni ni SG ni CEO wa Mukura afatanya nabandi bantu bamenyereye ibintu by'abakinyi harimo umugabo witwa Kadafi numfana wa Peru komeye ukorera igisenyu umuherwe ufite amato yambukiranya kabisa akorera cyane muri za Congo numuherwe niwe wazanye bandi futirano niwe wazanye bakabange twite nambuye twite niwe wazanye Bokungu bavuga ko ari wazanye Abubakar Sadu nabandi bakinyi batandukanye muri APR ewan yihere wa provoke kabisa ngo numuyobozi w'icyubahiro wa APR aramwaga ati nugira izina ubona uri duhe niwe warangiye Benjeme uyu munya Cameroon abati umusore ni sawa binavugwa ko yanasabye we n'undi mu fana wa APR uba muri Amerika uburenganzira bwo kubagura umukinnyi umwe bakamugura nk'abafana ari babiri umva ukuntu ari abakinnyi niko kugura uriya mwataka yitwa Prince mwabonye wajeje ubundi muri APR wavuye muri Ethiopia akeneye no muri Saint George mwaramubonye uriya mushya witwa Prince ni umugabo witwa Kadafi wamuguze nabo rero babiri Kadafi ndetse na SG wa Mukura amini na CEO wa Mukura witwa na SG wa Mukura izina rye narimaze kurivuga wabwo sinzo wari serije ndi kwihuta cyane yes Musoni akaba ari bo baguza abakinnyi byakozwe huti huti hanyuma bamaze kubemeza kuburyo nabo ba proposaga APR yagiye banga kubera ibiciro nyine babaga barabakontaktaga APR yumve ko nabamayire bashatse kubabaza babaga ati miliyoni y'idolari APR gate zibikirika bati aho muveyo ntago tugomba kurenza ibihumbi 100 iyo nkuru mbabwira dukora ikiganiro cyitwa Cafe Sport ku cyumweru kiba kuri televiziyo Rwanda saa 7 kugera saa 8 n'igice nibuzi muri APR abantu bakomeye nibuzi muri APR abantu bakomeye muri batatu bakomeye umuntu ukutubyanariza yaraduhamagara bati nibyo 100% niko byagenze nta muntu ugomba kurenza ibihumbi 100 n'ikiganiro nakoranye na Edisabiti nawe uzi ubwenge wahita utekereza ni ikiganiro nakoranye na Edisabiti you know Edisabiti ni inkuru ya ni inshuti ya Karenzi magara gutya Karenzi ni wa breakingaga inkuru zo muri APR afite n'amatike y'indege y'abakinnyi bagiye kuza muri APR Karenzi w'umunyamakuru ntacyo uri kumvamo n'ubu ntacyo ari watahuramo ayo matike yabaga yayahawe nande reka nikomereze nawe ukoresha ubwenge nawe utekereze urahita ubyumva uranumva n'impamvu inkuru yo muri APR ubwo waba wayizera noneho ibimaze kukubwira
urahita ubyumva rero nuko gahunda ziteye hanyuma tuvuye muri aperi ubwo niyo match bafite reka nkubwira ko inkuru ifite yahuriye n'umukinnyi w'ikipe ya aperi akaba yitwa Sharaf Erdin Shaibub we na mwene wabo w'umunyasudani yitwa John Mano bamaze kwishyurwa miliyoni 75 z'amanyarwanda singana n'ibihumbi 62 by'amadolari babihawe n'ikipe ya Kiyovu FIFA yabyemeje n'ibihano Kiyovu yari ifite babikuweho babwiye bati nyuma yo kwishyura amafaranga ngiyi baruwa twanayihaye Ferwafa rwose mwemerewe kugura no kuregistaringa abandi bakinnyi bose mushaka nyuma yo kwishyura Shibub nibutse ko Shibub n'uyu musore witwa Johnny mwene wabo Kiyovu yabatangaje Ivenare uriya mwaka Radeko ni apani no sezishize yayibanjije bari bagomba kujya gukina na Espoir irusize atarahemba bakinya meza abiri hanyuma match iri kuwa gatandatu irusize nagiye kuyogeza njyanye na Kiyovu neza gutya hanyuma abakinya bagomba guhaguruka kuwa kane kugira ngo bagere irusize kwa kane ninjoro baryame baruhuke none kwa gatano bakora imyitozo boreje kwa gatandatu bakinye bakine bari tayari avuga ko amafaranga ataraboneka kwa kabiri no gahabwa ko amafaranga ataraboneka neza yatuma bagenda kwa kane abakinye nyine bikoreye imyitozo bataha mu mago yabo umunsi wo kwa kane bagombaga guhagurukiraho mutekereze bagira usize nibwo yerekanye Erdin Shaibub n'uyu witwa John Mano avuga ko basinyiye Kiyovu Sport nk'abakinnyi ba Kiyovu Sport yaburaga nk'imikino itatu ngo itware shampiyona ahita atangaza ko aguza abakinnyi kandi arimo abakinnyi ibirarane by'amezi abiri kandi akaba kana amafaranga yo kujya kurara muri hoteli iminsi ibiri yayabuze kuko hari inyungu aramwetereka tugenda ari kwa gatatu aranga bagiye kwa gatanu ninjoro kwa gatanu ku mugoroba bagereho mu gicuku mu rukerera nka saa munani z'ijoro bararyama bafite ni match saa 9 bivuga ngo nta masaha 12 uvi Kigali ujya rusize muri bisi muzi bisi kuntu ziba zegeranye kuntu haba ari hatoya amaguru atabonye uko arambuka urugendo rw'amasaha yo kugera rusize hejuru y'amasaha nk'umunani 9 kuko bisi za zigenda gahoro naye amakamera yo mu muhanda warangiza ugahita ukora gashya ugahita wikina ukabeshya abantu ngo twasinyishije kandi mwagiranye icyo bita pre-contract mugashyiramo n'amafaranga mugashyiramo n'amateriki abo bakinnyi bagomba ko bahawe ayo mafaranga mujye munyumvira none no mukubitangazana n'ibitangazana nabi ntiyabwira abakinnyi ngo ni deni ahita babwira ngo ahita atangaza ngo officially bamaze kuba abakinnyi ba Kiyovu Sport ewa n'abakinnyi bararubiye bavuga ko ari nabo Kiyovu atakarije igikombe ni no mpamvu Ivenar atabaherekeje ngo bari bati ntitumushaka cyaramukana na hirahira kuza hano ni nayo mpamvu banavuga ngo Kiyovu icyo gihe yahugiye muri uwo mwuka inanirwa gutegura match y'irusize bya bindi bita gutegura nyine ngo irebe abantu muri Espoir umupira w'inyarugenge siko bigenda ngo barebe ukuntu bayorohereza gake ibavunderezamo ibitego nka bibiri hanyuma batwara igikombe yahugiye muri ibyo bo abandi barayitegura Espoir yaragira bakanira banganya ubusa ku busa Kiyovu ishakaga penalty kawo ku munota wa nyuma barayibima ngo babibye nibwo umudefenseri yitwa Felicien Leo yakinnye kabiri nk'iya ba Daniel Alves yakinaga kuwari yose uriya Felicien waje guhita avamo ahita ajya muri Musanze uriya waje muri Leo niho bamuboneye konje abantu muri yo barampamagaye ni match nogeje babate akuriya muntu bavugaga ko yagendaga nka Messi aturiya muntu akina ndabana kinya Daniel Alves nanye namwibeshye wa mugane wa kazungu yateka kabiri ndavuga nti kabiri ya mbere mu Rwanda mamugije muri Morero kumbe na ni note bari bamuhaye bate ukanire Kiyovu ntive hano nuko byagenze nuko Kiyovu yabuze igikombe ni niyo kesi itumye yishyura miliyoni 62 ubwo cyabaye amatariki yo kuverisa amafaranga kuri konti ya Shibubu na mugenzi we yarageze Kiyovu kuko yari yabuze shampiyona bafite ibibazo bya mikoro bagomba guhiga uburyo bushoboka ubwo aribwo bwose babona amafaranga yo kwishyura aba bakinnyi bandi bashakaga gukipinga bahugira rero muri ibyo amatariki ararenga umwana ufite umwaje w'umunyabwenge wamujyanye muri Simba
ufite umwaje wamujyanye muri Iraq ufite umwaje umuzanye muri APR nka Shaibubu uburenganzira bwe se yabuyoberwa ariyo mpamvu tubwabakiri ngo mugira baje bazi ubwenge baze amategeko bazi uburenganzira bwanyu yese yandika nta nibyo kubwira Juvenal yese yandikira FIFA amasezerano ngaya amatariki yo gushyira amafaranga ngaya umukinnyi wacu nguyu nibihamya bamutangaza ntabwo byubahirijwe uko byakagombye gukorwa kubwizo mpamvu with immediate effect umwe abakinnyi mpagarari barajya ahandi kuko twabonye izindi offers zitwishyura FIFA mutwishyurize amafaranga yacu kuko twe twari ready kubahiriza amasezerano equipe niyo yanze kuyubahiriza cyashyira amafaranga kuri konti kugiye twavuganye iyi kontra ibaye irakansorinzwe ntituzakenera Kiyovu ariko bagomba kutwishyura kuko nibo byangije ibyo twari twagize gute twari twumvikanye FIFA itishyira ikivi kinini cyane nka kirakiri kuri Nike ibwacyo vuti murabishyura kandi ntibazana bakinira Shibubu bungu bari kureba Kiyovu akabatrika abantu ni ndangare abantu bambaye 62,000 n'umujama wanjye burafitemo nka 64,000 by'amadorari afitemo 3,200 byi byo by'ubuferi by'ubuntu ku ekipa atigeze yambarira jeze ngakineho habe na friendly game y'iminota 5 icyo yikoreye ni tsendege bamwishyuriye imugeza mu Rwanda ari fotoza arongera ari igendera 32,000 by'amadorari hafi miliyoni nka 37,500 z'amanyarwanda cadastre my friend cyo vugende warakubititse ikintu cyakindi tubwira amakipe yo mu Rwanda kitwa proper management nigeze kwabwira case yabaye muri Tanzania kugira ngo umupira wabutere imbere uyu mupira ntimukawuzemo amugane wakasuku muhubagurika ugira ukukorwa nimubwira kubabonye video y'iburayi nimubwira Klopp uburyo kutagira structure muri Liverpool biri kumubuza kubona abakinnyi Simba na Yanga nandi makipe yo muri Tanzania bari bafitanye deal na SportPesa yateraga inkunga championnat ya Tanzania SportPesa ishaka abafatanye bikorwa bo muri La Liga championnat ya Liga muri Espagne yavuga ati mujye muduha abantu baze bahugure aya ma equipe mwohereze we nk'abatoza baze ba training abatoza bacu dufatanye kugira ngo championnat ya Tanzania izamuke izamuwe n'abantu bo muri La Liga it's okay abantu ba mbere bo muri La Liga batkandagiye muri Tanzania baricaye bareba ukuntu equipe zikora bara turamanza twobuserve uko mwe musanzwe mukora none tumenye icyo tubaha dukurikije icyo twabonye mubura turabanza tuze ni kabazungu bakora tumarangiye namwe ducecetse tureba mukora ibyo musanzwe mukora uko mubikora hanyuma twebwe tuzababwira nyine icyo twabafasha dukurikije icyo twabonye mubura ikintu kitwa match day uko gahunda y'umunsi umukino ugenda ngo barebye ukuri equipe zo muri Tanzania zibaho baravuze bizumunye ahubwo mujye mukina match bigakunda akavuyo donc kwibaza ninde ufite imyenda ya equipe ayipanga te imezite abakinnyi bararya sangahe baragera gahunda y'umunsi w'umukino complete baravet ubupfuye barabanza ngo babere kuko gahunda ya match igenda muri La Liga isaha ku isaha isaha ku isaha kugeza match irangiye uko equipe ijya mu equipe ijya muri mudu ya match urumva pana nkabiri ujya kumva ngo Rayon Sports ngo yarije gukina na Gorilla ngo none rero ngo yambaye ubura no Gorilla yambaye ubura ngo Gorilla ngo igiye kugura imyenda mu mugi ngo y'umutuku utuntu utwo tutu detail barangira mufite ibibazo barabwiye ati mureke tubafashe ikintu kimwe ikintu kitwa proper management tubigishe uko equipe iyoborwa n'uwo nta mafaranga tubazani tubigishe uko umuntu araninga club y'umupira w'amaguru nimubimenya amafaranga azabizanira nimubimenya ibintu byanyu bizajya ku murongo uzi cyo byabyaye niyo babigiye umushinga wo kugera aba CEO mu ma equipe bageti ibintu mufata abantu babasaza ngo umuntu ngo ni umukire basanze inteko buri abatanzania barakabya bagira kumpiyuje uri nk'umuntu uzahamara igihe ngo bagutereka ngo nk'inteko y'abasaza ngo bikipe ngo batandatu bari ku cyayi na susa badatanga habi n'igiceri muri equipe ngo aba ni waze wa baraza ngo ana basaza bikipe ngo ni inararibonye biriya biba muri Rayon Sports sinzi ngo imene ibintu tamenye ngo basaza biriya abo muri cyo ngo basaza bikipe ngana basaza bitimu muzungu yari abaribaga nk'umwana w'imyaka 34 nini ukora iki ngo ikipe ngo twayikunze kuva cyera ngo ni ikipe y'ababyeyi ngo ni si byose muzungu akumira
ati ni twebwe tuyireberera nitwe tuyigira inama zihese muziki ku mupira lisanse mufite coaching mwize sport management mwize muyigira inama muki mubiki bagukubita icyo ni kitwa waze wa baraza muri Tanzania barakubura bigizayo bati muzane abantu bato bafite fresh mind bizi ibi bintu niho mwabonye haza aba CEO bitwa basenzo bavuye South Africa niho mwabonye haje abantu bitwa ba Barbara Gonzalez baje nk'aba CEO muri Simba nyuma ya Senzo ubusenze icyo giye yese ajya muri Yanga nibwo mwabonye engineer Hersi aza muri Yanga ejo bundi nuko byagenze niho mwatanye kone zikipe ku ma social media zitwika uburyo zerekana abakinnyi cyo kora nabonye rero kubyiga uburyo zicuruza uburyo zishaka abapartenaire ku buryo ikipe yitwa Yanga Africans yakoreye miliyari zirindwi z'amanyarwanda donc miliyoni zirindwi z'amadolari mu bafatanya bikorwa gusa ndajya nkubwiye ka ayo mafaranga igere Rayon Sports izajya kuyakorera mu bafatanya bikorwa uyu mwaka Rayon Sports mafatanya bikuru abavuga ko ngo yakoze ngo agashya nango yarabonyemo miliyari imwe indi yabonye miliyari zirindwi ma partner ubaza amafaranga ava ku kibuga iriya stadium 60 yuzura bimeze bite ntiwabara ubaza amafaranga bavuye muri bakuye muri bira bihembo byo kugera kuri za finale ya confederation bimeze bite ntiwabara ni ekipe ishobora gukora nka miliyari hagati ya 15 na 20 z'amanyarwanda mu mwaka miliyoni 20 z'amadolari inyungu za mbere zivuyemo murazizi shampiyona yabo ubu ngubu mu myaka mike ishobora kuza muri shampiyona iri muri 15 zikomeye muri Afrika ishobora kwisunika ikagaruka muri 12 nkuko yari yagezeho mu myaka ibiri ishize ikazagisohora amakipane muri Tanzania ajya gukina imikino ya Champions League na Confederation bagasohora abira abiri uzi ikindi bizafasha izi ni ikipe ukuziturije zimeze zatangiye kugurisha abakinnyi nkaba Fisto Karara Mayere ibihumbi 850 by'amadolari idolari rigeze ku cyabiri twaze tubarana ngabo ni miliyari y'amanyarwanda umukinnyi umwe guseringa nango bagurishije Mayere umukinnyi umwe amafaranga Rayon Sports ifite mu bafatanya bikorwa 9 Skoro F&Y Canary Kwesa Sports byose ziriya zose zifatanya na Rayon amafaranga bakuyemo ikipe yitwa Yanga iyakuye ku mukinnyi umwe yitwa Fisto Karara Mayere proper management mwabonye baza gushaka Pichu na Abedi ibiba muri recruitment mazanyu ugasanga ikipe izanye ifaso itanamuzi igahita imusubizayo ikagura umuzamu tamare itamuzi igasanga rutwa na Boni umuritwa CEO engineer Hersi yize umupira nge twaraganiriye baje mu Rwanda yazanye na Kaze Cedric. Kaze Cedric ni umutoza wari wungirije muri no ekipe ya Yanga, mutoza wa Murundi, yabaye muri Academy ya Barcelona i Montreal muri Canada. Cedric baraje birebera match ya Kiyovu, barayireba imwe ebyiri bareba n'izari. Batuje barirebera bicecekeye. Bari batuye kuri hotel itwa Parken iri hariya mu Kiyovu, Nyarugenge. Icyavuye muri uko barebye Pichu na Abedi babanyuzamo umurongo aravuga ati bombi nta numwe twatwara ntacyo barusha abahari di outro dufite ntacyo badufasha baragiye barabareye ari byo nabwiraga Isidro Rayon Sports nti kwabakinnyi mugura arabo muri Congo i Burundi Uganda bikunaniza iki gushyira nk'umuntu umunyamupira wo muri reyo nka Muzehe Kayiranga Batista kumubwira ngo tugiye kugura abakinnyi wenda babiri bugande Charles Bare n'umuzamu Tamale tugiye kugukubita amafaranga yawe miliyoni 2 z'amanyarwanda ugende wifatire hotel hariya i Kampala urebe match byibura eshatu ziba zihagije izo zikinwa mu byumweru bibiri byonyine ugende turebere aya mazina ameza ate aba bakinnyi bakina bate nk'umutekinisiye ugaruka duhera Paul nibyo aveyo umugeti ngira muri Tanzania ndebera mu mediateur witwa Majariwa akinate gi Burundi ndebera Richard Kirongozi akinate ngira muri Congo niba ari ifaso akinate ugasanga uwo muntu
umuhaye akazi imbere y'amezi atatu nkiti kiraka umubwiye wenda ko muri icyo kiraka ugiye kumuherezamo miliyoni icumi akazenguruka muri aka karere mu bihugu duhana imbibi ukamwishyurana na tike y'indege izo miliyoni icumi zatuma ubona abakinnyi beza kandi ukabagura mbere yuko uhura n'izindi kipe zigushalenjinga ku isoko ngo ibiciro byabo bizamuke ntiwabona flop nyinshi kuko wabagize umutekinisi umwe cyangwa babiri bagiye bakwitegereza abakinnyi proper management iryo ni isomo nagira ngo amakipe y'inyarugenge yige aranaryize abwirwa benshi akumva bene yo twari tubikurije kuri Kiyovu yagaritswe none kabarishye miliyoni 60 75 z'abanyarwanda fete amafaranga Kiyovu yishyuye yakwishyura scouting team y'abantu babiri imyaka byibura itatu myiza mbare kuri miliyoni 25 wahayaringa umuntu hemba amafaranga miliyoni ya buri kwezi akakwera mu scout kazajya gushakira abakinnyi umwe akaba mu scout undi akaba ari go advisor wa ekipe umunyamategeko tu ureba contract pre contract mwakoze akakubaza mbere yuko wihereza iminsi 30 ayo mafaranga uzabaya kwa Juvenal mbere yuko uyisinya ko ari iminsi 30 wiha urayafita azava hari payment iri pending mu byumweru bibiri muri company yizewe ku buryo ari deal done uwo urayafite you know no tuntu two to detail dutinya rugenge tudafunga utwo tudafunga nitwo tutugusha mu gihe his excellency nkuko yabikoze nyamara ikipe mushyira imbaraga mu gukura abarozi i Burundi no muri Congo mukanabishyura amafaranga ahenze ngo iyi match ngo cyadutsindishije ngo twamanutse Zimbabwe ngo ntabwo twari dufite umuntu uri kwikora ari kwikoraho iki ati ngo iyi match ngo soze ikiganiro ndumva ibintu by'inyarugenge buretse kugisoza ariko bamwita Niriserike Salomon inkuru yo kwishimira reka nsoze nishimye akaba yamaze gusinya mu kipe mu kiciro cya gatatu mu Birigi yitwa Kiviki TNM akaba yaramaze umwaka adakina yamaze kujya muri ekipe mu kiciro cya gatatu muri Belgique rero muna mubizi yakinnye muri Antwerp akaba rero yaramaze umwaka adakina ubwo yaherukaga gukina kinaga mu ekipe muri Armenia yitwa FC Ararat ni ekipe ikomeye ikina n'ama UEFA Conference League akaba rero yarayivuyemo ntibongera amasezerano n'umukinnyi wa ekipe nationale niyo mpamvu bishimishije umwe mu baprobeza dufite kuva 2012 yakinaga muri ekipe nationale Amavubi numwe mu bakinnyi bazamuwe na mugabo witwa Munyandamutsa akaba kuva yagiburayi kabisa arakomeje kugenda yitwara neza yaguzwe ibihumbi 100 by'amadolari cyo gihe ajya kujya iburayi numwe mu bantu bafasha abana bahari y'urubavu mu masantere yahatandukanye ajya baha ibikoresho bijyanye n'uburyo nawe aziko ariho yazamukiye icyo byibura ni cyiza tugize benshi nkawe 10 cyangwa 15 byaba biryoshye. Yes, ubwo tuzongere duhure muri video ya Rayon Sports na Gasogi ku munsi w'ejo nyuma ya match ndetse n'ya APR n'ikipe ya Gaditka nyuma kwa gatandatu n'izindi video ziburaye muri weekend ndaza kuba nzibatamo ibintu bigenda neza cyane hamwe namwe tuzasubire bye bye ndabakunda cyane yari rwa Juligani.